ariko se mana yanjye ko ndeba amashuri y'abana agiye gutangira nkaba nta n'ibihumbi bitanu mfite kuri konte ubu noneho ndabigenza n'umwuka byara ariko ni ukubera iki ibibazo ari njyewe bigwira buri munsi koko mana yo mu ijuru ni ukuri wari ukwiye kuntaba wari ukwiriye no kuntabara umutware wanjye nawe ni umusinzi mana ubagiye kuza yasinze ntacyo guteka ntacyo guha abana ubu se koko ndabigenza ariko se none haba abana bo noneho bagiye he uru rugo nanjye ndarurambiwe ni ukuri uwiteka nanaba abana bo muri uru rugo bari he Jessica Jessica uri hehe uri wagiye he ese rero umwana wanjye ubu ngiye kujya kwa nyokorona dore nta mafaranga dufite yo kujyana ku ishuri kandi waratsinze ariko ngiye kureba nyokorome wenda hari ikintu yatumarira rwose ntiwihebe ariko ikosa utazakora ntukabure ibyiringiro kuko niba imana yacu ituzi izatugirira neza kandi kwiguza igahumura maregura reba dore n'igihe cyagiye uzi ko kwa kirere batangiye kumugurira ibikoresho uzi ibikoresho bamuguriye ivayisi nziza parufe ihenze none se ndabyumva rero umwana wanjye reka nkubwire urabizi neza yuko turi abakene ujye ugerageza wicishe bugufi ntukajye ushaka kurya nk'uko abandi bariye turi abakene urabizi so ni umusinzi ntubizi ko ibintu byose ari njyewe ubyifasha koko ubu usubana navunika wihangane imana dusenga ntabwo izigera idukoza isoni ibyo bikoresho byose uvuga humura mwana wanjye uzabibona ntugire ikibazo ahubwo dore amasaha aragiye reka ngerageze nihute ntasanga tonto yaje ibibazo by'amashuri kugira ngo umuntu azabivamo nk'abantu ibihe ibiciro by'amashuri ibikoresho cyangwa ari imyigire y'aba bana nko kugerageza umuntu akagira ibyo bimeze bite wowe ntabyo ubona wa mwana we ko ari uko nguko nyine none se ahubwo ko nta kintu wambwiye bimeze bite bamuhungu se ndakubwira nkubwira iki nyibutse ko tuba twaravuganye byinshi tukabivuganye nawe turi kumwe na nyoko turi kumwe unamenya ngaho nyumvira none se ngaho nyibutsa numve ntabwo wambwiye ngo ninsoza kwiga nitsinda uzangurira telefone se nibyo ngibyo ubuse wowe ntabwo ubona ibindi bintu umuntu aba ari gukora bitwara amafaranga bitwara n'ibindi bintu koko nacyo wowe ugira uzasubire ku ishuri nusubirayo uzasange narayikuguriye nzayiguha rwose ibintu byose umuntu aba yarakuguriye waragiye utugurisha koko urabona ibyo byose umuntu yabyuka akabona n'amafaranga yabyo ako kanya rero papa ngiye ni icyo ngicyo dupfa niba waremereye umuntu ikintu wagiye ugikora nk'ubu ngubu ejo bundi bwo niba wari wanyemereye no kungurira ya pantaro igezweho ubu ngubu wigeze ubikora ni wowe uvuga ibintu gusa ntujye ubikora kandi abandi bana busanga ababyeyi babitaho nk'uko bikwiye ariko wewe ariko se wa mwana ubu ntabwo ubona ko umuntu afite izindi nshingano wumva ari ukugurira amapantaro buri munsi nk'aho nta pantaro ubu ngubu ufite ubu se buri munsi umuntu afite izindi nshingano ubu se ibyo umuntu aba akora mwebwe aba ari gukorera amapantaro uzagenda ujye ku ishuri uzasanga nakuguriye iyo telefone hari ubwo wambaye ubusa ntabwo nawe yaba uzi ko utari bubikore ntabwo ari kubyemera inshingano umuntu aba afite ntabwo aba ari nyinshi genda mpaguruka imbere usange nyoko ibyana by'iki gihe ntabwo ugishobora kureba yuko umuntu ari kugitakazaho amafaranga akiga za amatelefone ngo amapantaro nk'aho cyambaye ubusa abakobwa bakowe we bimeze bite siko numva uri kwitonganya umuhungu wawe nawe akaba yarakaye reka wa mugore we ubundi si mwebwe mu bitera
gute se ukuntu mama mwarabareze baje yarahonga gutyo gusa ntaga ari baje mwana baramuganiza bakamugenza gacyo ashaka ngo zama ashaka ngo zama pantaro ngama telefone ngo agezweho se nubona kamaze gukora nene se ntagiye kudusiga hero hero hagenda oya nkwigisha umugenzi ubuse biri he turamuhiki tuzayimara agarutse ahangana mugenze gacyo umwana agenzwa gacyo telefone azasanga yarabuzwe n'ukuri dore ibintu bibiri sibyo se namubwiraga umwigisha umwereka ko ibintu bihenze doramaze ku mugabo nawe n'umugenzi wawe sibyo namubwiraga akajya kumfungaho umutwe amapara n'amatelefone umwana nyine yavuze ikiye cy'umutima w'ushaka nuko umuganiriza umubwiye ko ibintu bihenze dore no ku isoko ibiciro byabaye birebire ishimbo biragura cy'umunani igitoki ni 150 ngaho ibyo by'umuntu azabikizwa n'iki nyanya zo zagiye kubi sinagiye kwigura kabyere ni mugoroba nkasanga nga nazo zarahenze ubu se umuntu ayareba none niba umuntu inzoka zazikira papa junior ga inzoka ntago arizo ziri imbere hava umwana atabantu batazaye baducishamo ijisho ugasoma nk'umuntu umubyeyi ariko ubwo nzajya mpurira rero n'abana kandi ubishatse abana kare ubwo nzajya mpurana nabana rero ku mazi karetse tukayatunywa icyayi isa n'amatari nta wacu wapfuye atyo uzagenda bizagenda bizi nta wacu wapfuye atyo ugira ngo nuko zahenze ngo ugira ngo umuntu yakwakize muraho neza yego muraho umeze mutu turaho turashimira muraho neza amatesika muraho neza nahimba kumbuye yesu nahimba kute muraho neza muraho namwe muraho cyane yamukuri turaho ase mushiki wa karame muramo wanjye ko ntakimubona noneho awe yagiye hera cyangwa sigaye nc'inyuma akajya kuzinywera wenyine musaza wamuburiye hehe se wo kabyara we kwabaraho hose aba hari rwose ntago yigeze abura ntaho yagiye ari mu rugo arahara rero baraburanye neza arahari rwose araharara baraho hose wa muntu wabaraho hose aha yewe yicara ruca kabogi dore ndabana musaza wa yakorondogoje kandi urananiwe wa muntu ndananiwe banurutse kure ariko wa mugore urazova ko ndi ndondogoze ako nabivuga ariko se umushitsi wagumya kumuvugisha ahagaze ra aradukumbuye rega cyane byo narina nabakumbuye shangye ndabana ntari bunaryige pe kubera iki se Jesu amafaranga y'ishuri yabuze none se ubu ngubu nzanyana nishyure ku ishuri amabuye amafaranga nshobora kuvuga kabishwa njye ntaranatsinze ubuse njye ninde wari kunyishyurira ntese njye watsinze urabona bimariye iki nzarihirwa nande se na papa w'umusinzi ndarihirwa na mama warushye sha ntukihebe hari igihe imana izakora igitangaza ahubwo umva nkubwire uze kuza tujyane gusenga nimugoroba turajya ku musozi hari igihe wakora igitangaza yego ndaza kuza pe ni ukuri Imana igihindura amateka yaba kuri wowe cyangwa se njyewe hari igihe Imana yagira ikintu dukorera wowe uze tujyane gusenga twinginga Imana wenda hari ikiri bukore hari igihe mba mbona isa nkaho yatwibagiwe yasha ntabwo yatwibagiwe Imana ntabwo igitureka ahubwo ni uko igihe cyacu kiba kitaragera nta rimwe nyine ubwo ndaza tujyane gusenga nshya ntari buze kuza tujyane gusenga kuko Imana iraza kudufasha kandi Imana ijya yumva abantu bayitakambiye ya rero muramukazi wanjye nubwo wumva musaza avuga kuriya nta mafaranga ahari pe wa muhungu wacu nawe agiye kujya ku ishuri yadusize iheru heru ariko nyine mwihangane byose birashoboka Imana yacu izajya igenda idufasha birumvikana nanjye ntago nabagora kandi ntago nabarenganya kuko muri iki gihe amashuri yaratangiye abantu bose bafite abana batsinze ibintu bitoroshye nta kundi ntagari ukutugora nyine buriya turabizi ko bari ngombwa ariko buriya humura hari afite na bitanu ntago wajyana gutya mara amasaha Jessica ntago yagera n'umugore n'amavu ni ukuri mwaba mugize neza mwuka byara muri uze namugurira n'amakaye ba mwana rega no wacu nabo twabura kugerageza wajye kwiga nk'abandi ni ukuri ni mumfashe none se baba mu dusenga nabo nta kintu baba barabwiye ngo wumve ko badufasha ariko se mana yanjye mwa mu kazi wanjye koko abantu dusengana rero ibyabo ni ugusenga nyine turagenda tugasenga Imana nabagejejeho icyifuzo ariko barimo barasenga nta kintu bigeze bamarira bo bari kumbwira ngo ni nizere cyakora ndizeye ntegereje Yesu ko ari uzangirira neza nta kintu bigeze bamfasha dufatikanye inkunga bari ku mani y'amasengesho nta kintu nigeze mbabona dusenga Imana bijya bishobokera uwizeye uriyo wizeye Imana byose birashoboka nta kuri mwana nanirwa kujya kwiga Imana ishoboye byose reka tuyiringire y'ubwayo kuko bimeze nta kundi
Thank you.